wagahakwa we niki gituma dahakwa ku muntu umuzima utari umwicanyi utari umujuru utari umugizi wa nabi naho bamuhora iki se wamuhora nuko ari ico ntazi ujya kwicaruka ukavuga ngo urasaba imbabazi mu z'ubwoko none se ubwoko bwagutumye gusaba imbabazi ubwoko se nibwo bwishe kwica hari gatozi azi neza amategeko nkuko anabikomojeho se ni gituma Kagame badasaba imbabazi z'ubwoko bwe anakomokamo bwa bakagara babega mu bisekuru bye bishe abanyiginya bakabatsema niki gituma we nk'umututsi cyangwa wari umusirikare mukuru uyoboye RPF wishe akica n'abahutu batagira uko bangana yifashishije Kayumba Nyamwasa na Kabarebe kuki we adasaba imbabazi noneho niba ari ugusaba imbabazi mu bwoko ikigaragara ni iki rero ikigaragara kintangaza tangazwa na opposition iteye nk'uko ya Kagame iteye kandi kabiteye ityo abo bantu bita ngo bari muri opposition ngo bararwanya FPRDMI Kagame bagakora ibisa n'ibya Kagame bagaheka umwicanyi ruharwa udakwiye no kugirwaho impaka icyaha cya mbere bazi neza kinakomeye bazi neza ko yahanuye indege yakurikiwe n'amahano ya genocide hashirwe no kubona ibikorewe abatutsi mu gihe cya MNLD na CDR abantu bajye batwumva neza ntabwo tuvuga ko abantu bari muri MNLD bose ari abicanyi ntabwo tuvuga ko abantu bari muri CDR bose ari abicanyi harimo abayiyobotse batazi ko ari ishami ryashyiriweho ubwo bugizi bwa nabi cyangwa se harimo n'abagiyemo bigura ariko uko niko kuri ntabwo tuvuga ko abari abasirikare ba RP cyangwa sabari muri DMI bose ari abicanyi abantu batwumve neza ariko umuntu nka Kagame Kayumba Nyamwasa Kabarebe Nziza Dani n'abandi tutarondoye kuko ni liste ndende ni gute ushobora kubafata ukabashyira ku bitugu byawe ni gute amateka atatwigisha Yosefu reka dukomeze turebe niki gituma aba bantu bari muri opposition baba bacinya nkoro niki bakura muri uko gucinya inkoro niki bakura mu guheka Kayumba Nyamwasa bagashyira ku bitugu nk'uko bamuhora iki na Rucagu na bazivamo na Vodavoda bahetse Kagame bamuhindurira amategeko yo kuguma kwica abahutu no kwica abatutsi bakumva ko ibyo ari byo bizabakiza cyangwa se bizababeshaho ibyo byose nk'uko tumaze kubyumva nibyo koko imisanzu barayitanze abana barabatanga ariko icyo twabonye nuko abana baguye muri Kongo abandi Kigali rabatwara nyuma hakurikiraho ibura rya Rutabana nawe wari urimo abaza ibi bibazo nk'ibyo tubaza Kayumba we kubera ko yari akiri no muri RNC abonye amafaranga ariwe abana bishwe ndetse hari naho bavuga ko bageze aho batuma kuri Kayumba ngo aboherereze amadolari 220 ntiyayaboherereza aravuga ngo nibirwaneho nk'abasirikare barinda babica barinda abandi babatwara ibyo nibyo adashaka kubazwa
nibyo asisibiranya noneho yitabaza babandi yarari mu yihenuraho ngo ba bashaka icyo bamutwikira noneho nababateruzi bibindi rero babacinya nkoro baravuga bataha tubonye aho twihisha noneho wendo uzaduha umwanya ndagije imana nayo mashyirahamwe ye aragiye nyine yemeye gukoreshwa nyine na Kayumba kubise ku bitugu ngo bagiye kubaka iryo teme ry'ibikenyeri wanibaza ute se aba bantu iri teme bazaryubaka rigereye ariko ariko nabeshya Jonathan reka nkumvishe ati barumvikanye kuko harimo amaronko ariko hagataho ngaho indimi nyinshi mu kanwa ati u Rwanda rwabicanye isigo dushaka kandi ariho havugira umwicanyi katumve gatoya nimwemere mushyikirane mwishyire hamwe muba ku Rwanda mu mutwe rumwe rutari urwa bariya babicanye abicanye mu barwanye hamwe cyangwa ntibizajya kugira umwicanyi kandi bibitswe ko atabwo kicyanyo njye niyo nama nagira abanyarwanda muri iki gihe aho kugira ngo tujye duhakana ibyabaye ku bandi tuzi ko byababaje ko byabahekuye ahubwo duhindukire tujye tuti ibyabaye mu Rwanda ubwicanyi bwabaye mu Rwanda bwose ni bubi nta bwicanyi bwiza bubaho Jonathan aho ni ku itariki ya 20 z'ukwa gatandatu ejo bundi 2020 bamaze gushinga ya teme ry'ibikenyeri urumva ukuntu yahinduye indi bi arashinga abicanyi urumva warenza ara yego reka nshyireho akandi aho avuga ngo niba utari umwicanyi uvugira abicanyi kubera iki ikibi wowe yaragikoze wese arakurikiranwe ariko wowe utarabikoze utarakoze ibyo byaha ubona impamvu ugomba gushyigikira ikibi ibyo ni byo twita solidarite negative solidarite negative tuyirwanye twivuye inyuma niba uzi kutakoze ibyaha niba uzi kuticanye uravugira abicanyi kuki urumva rero amagambo yavuze bamaze kumugira ngo umuvugizi waririya teme ry'ibikenyeri Jonathan urumva ibyo bari bavuganye na Nyamwasa nyine avuga ati tuzategeka ati tugomba gutegeka abanza avuga ati tugomba gutegeka amashyaka kugira ngo nyine tuyutse igitutu mu izina rya rubanda itaramutumye Kayumba ati mudutegeka nk'abandi none guhindura indimi ati nta kuntu ugomba kuvugira umwicanyi utari umwicanyi uri mu biki Jonathan ibyo nibyo twanga kwa guhakishwa ukuri nibyo twavuze ko umuco wo guhakishwa ukuri tugomba kurwanya umuco wo kumena amaraso noneho abayamenye bakabona n'abahakana ko ayo maraso yamenetse ndetse bagakora ikintu cy'iterabwoba kubashaka ubutabera ibyo nibyo twanga muri iki kiganiro umuco wo kumena amaraso wabongewe uti umuco mubi wo kumena amaraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi bw'u Rwanda aho twibazaga tuti ni gute wavuga ko uharanira impinduka wirengagiza guca izo ngeso ahangaha ngira ngo burya abantu bazi guha kwa nyine bagira indimi nyinshi Jonathan na Kayumba n'ubwo bwose ubungubu afite abateruzi b'indi ariko mu by'ukuri nawe kwa Kagame yari umuhakwa wa mbere ukomeye umwicanyi wa mbere yemera kugeza igihe bapfiriye bagize ibyo bapfa none ubungubu abateruzi b'indi nabo barahatana mu kwivuguruza mu ndimi nyinshi cyane mu bintu mu by'ukuri bidashobora guteza imbere abanyarwanda ijambo muri ryawe rwose unasoze Jonathan na ngira ngo ahubwo urashoje gusa abanyarwanda bakurikira iki kiganiro bazabe aribo batanga konkrizio y'ikiganiro cyangwa se umusozo kuko ubu bwicanyi nizo ndimi wumva barimo bavuga
wareba n'inyandiko yandikiye Semana Tarisisi na Didas Gasana aburanira umwicanyi kandi ati niba utari umwicanyi uvugira umwicanyi kubera iki abanyarwanda bazisobanurire nibumva iki kiganiro bumve ko ibyo tuvuga tuba twamagana abantu b'indimi nyinshi baheka bicanyi bakavugira bicanyi ko bitazadufasha nk'uko dufite amasomo akomeye mu mateka nkaba narangiza rero nshimira abadukurikiye kandi bakomeza kudufasha mu kuduha inama amahoro n'imigisha y'Imana bibane na twese n'abadukurikiye bose n'abakunzi bacu n'abatadukunda Uwiteka bagirire neza ndagushimye cyane Jonathan rwose tukoresheje igihe kinini tutari twateganyije nibiba ngombwa wenda atari ibyo tuzasubira muri kino kiganiro cyari kiganiro umuco wo kumena amaraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi bw'u Rwanda aho twibajije ukuntu umuntu yavuga ko aharanira impinduka kandi yirengagiza guca izo ngeso zo kumena amaraso zo guhakwa uhakishwa ukuri muri kino kiganiro mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe washimiye mwari kumwe kandi na Jonathan Musonera umaze kubasezeraho